planet ko lang. Why am I still on that? Ahubwo mbatekereza kigabo bakora hano. Ibintu no mu mashuri tujya tubyiga.
Nibyiza ko umuntu yajya gusaba imbabazi rwose. Urabwize se uzana amanota angahe? Ubu ntabwo mwize ukuri nakubise umugore n'umugabo ni gushaka kumukubitaho n'ubyinangarugero agahitamo n'ubundi. Ntabwo wajya ariko ibaze. Gema wazongeye nsaba imbabazi. Kabutindi njye musaba imbabazi? Nibyo pe. Bikorere njyewe none. Ahubwo yasuzugura. Bikorere njyewe. Ugende umusaba imbabazi. Uciye bugufi pe. Umwereka ko uri umugabo. Ejo cyangwa ejo bundi mutazahurira mu nzira bari nko kugukubita cyangwa se bagukoreye n'ikindi kintu kibi ukababura n'umuntu wagukiza kandi ari we muziranye ari umuturanyi. Ok, ntacyo mfite rero ku rundi gutinda byo kujya gufata agacupa ngiye guciwe. Urabukoze rwose. Yamubwira ati ntisize njya gukubita umugore wawe birarangiye nta kindi tumubwira. Atazansuzugura. Urakoze ni ukuri. Sawa ntacyo, nzamuka ubwo ndamanza ariko nce ku kabari ntabwo uriya muntu twavugana dushobora no kumfata. Tanero mwakunda amana cyo kare fata icupa ngo nubugende. Uri kumva shanza anga amapanaro wayafuze. Ndaza kuri. Yenda ariko tahe kare ntuye kuzaryasho. Ni saa 5 nacyo ndamaze. Zanira ikaramu ku ishuri dore ikaramu yashize. Karamu? Eh. Ari ntayo ntayo nguha na amafaranga ifite. Mukende hadi batasa ku Rwanda ko se buri abari. Arazimusaba. Ah, wakurikira papa ngiye ko muzi. Ngizera mahirwe ndakunye. Mbonesheje se. Amaso. Ariko urabona ngiye nkikeneye guhura nawe. Narinjiwawe kukubwira. Mufashe suka se basi nkingi nayo nifatiye nigiye kwinjira. Ubu ntago nakwegera utayinkuru. Umva kugwiza ukuri rero. Sibyo. Nje kugusaba imbabazi yego ibyo aragukoreye narabikoze byararaje. Aho kugira ngo. Nge nawe none twongere tube inshuti. Chupa ngurira gongera urimbuye. Siko bimeze? Ariko nta ushaka kumbera muri iki gitondo. Wa mwaka umwami urudayirwa yavuze ngo uyu ni umwaka ni usenye ndi urudayirwa usabakera usari abapiriza ariko sha ko wankubitiye umugore wandetse ngenyine sha ko n'ubundi guturana nawe ari nk'imbura butu nkari imbura buturo ikintu kiriho ni kimwe nge nkubwiye ko nje kugusaba imbabazi bisanzwe kugira ngo twongere tubishuke muri iki gitondo nta mbabazi mfite ntazi mbabazi mfite sha mawazo sha nyine n'ubundi nawe uzembwira mu teteri n'umuntu nagombaga kubyihorera ariko reka nkubwirisha uri umugabo nimba tutari wa wundi wabyabaga umugabo muzima kubita undi umugore wundi mugabo yatesheje ubwo iwanjye akaduruvaho ariko kubasura urumva ari ikibazo gikomeye cyane ngaho muragiye muraho ugiye urahondagura nk'uhonda ingoma y'abaporosi urahonda kwa nini se none no muri iki gitondo uranzindukira ndamukiye ngo ngewe nta kintu ugiye mugira ubuhenge cyawe uko nkubisize ko batahita bagufunga uzi ko ushaka kumwangisha isuku kuko batagufunga ariko se sha kubera iki ngewe batagufunze nkubitura kuki batagufunze nkubitura umugore nkaswe ngewe ngo bagufunga ngo nkubise isuku buro wese serekeje akavuyonye reka nkubwire n'ubundi ngende umugabo mwiza ntandukanye nawe ngewe imbabazi nazikwemereye ariko agasuzuguro kawe k'ibihekane ko kuza unsabira imbabazi mu nzira reka uzansanga iwanjye cyangwa uburere ku mugoroba kwa kamanzi ugura icupa ngiye nkwe ari wo nkwere imbabazi oya duhurire kwa kamanzi ugura icupa n'ubundi wabaze uri umugabo kera sinzi impamvu aho ubwo wabukuye ubu bwa se bubi nawe uzaza ubufasha nta kibazo duhurire ku mukagoroba ntacyo turahurira ku mugoroba sha uzabongera umugoroba